arambwira ngo genda ufata amazi we woke ndagenda muri dushe ndoga arangije arambwira ngo ambara neza nambara neza mbaza umwana we w'umuhungu ndamubaza ari kubu ngubu tugiye henge na mama wawe arambwira ngo buriya mugiye kogosha kogosha ndabwiye singewe ko ntazi kogosha biragenda gute umwana arambwira ngo mama arabizi arabikwereka kumbi kogosha n'ukujya kumuhanda kujya gushakisha abagabo narambaye ntanyambika kamini arangije afata ingwa asiga ku kibambasi aransiga maje kunsiga ampa akaruje refre ndisiga ampa nagatiro mbese angira umuntu mushyashya twarazamutse tugera ahantu bita kuri ziniya tuhageze twahasanze abagabo babasaza muri abo bagabo bose nifurugutagamo nta wigeze angirira imbabazi nta mutanzania nabonye mu by'ukuri ngo azambyutse kuri ubwo buriri nta muhinde nigeze mbona nta mushinwa nabonye nta mugande nta munyakenya nta n'umunyarwanda nigeze mbona ariko Zaburi nshya amahoro y'Imana kuri ukurikiye Zaburi nshya by'umwihariko wowe dufatanyije ubwami n'amakuba no gucungurwa bibonerwa muri Kristo Yesu nitwasabye Yesu Pamphile tugize umugisha kubana n'umutumirwa kandi ndabona ari umuntu mukuru nagira ngo tumusabe yadusuhuze yibwira abadukurikiye aratubwira amazina naho yaturutse ni karibu nanjye nitwa Ayinkame Claudine yego naturutse mu kagari ka Mumena umudugudu wa Mumena umurenge wa Nyamirambo ubwo uvuka ari Nyamirambo yego niho uvuka niyo myaka ufite rwose eka abantu b'Nyamirambo batubwira ko Nyamirambo hakaze ubwo warahavuki ndaje numba amateka yawe nubwamenye ngiye kuganira n'umuntu wavuki Nyamirambo Nyamigyoshe harya ngo niko wabyitara Nyamigyoshe naravukiye pe urakijijwe cyane rwose Nyamirambo umuntu ashobora kwavukira agakizwa urakizwa cyane iyo wahuye n'imbaraga z'umwami Yesu aha ugiye kwegereza mikorofone nka nyifatiye reka ngaruke manze ngusengere noneho uze utuganirire ku mateka y'ubuzima bwawe uko wari uri imbere guhura na Yesu uko wahuye na Yesu ndetse n'icyo Yesu yamaze mu buzima bwawe urakoze mana data turagushimiye kuko duhaye umwanya mwiza ngo tuganire kandi turagwimbashe abagenzi muri uru rugendo bagenda baganira kandi bagenda bungurana turi mwisi kandi iminsi yacu imeze nk'iy'abantu baba mu ngando cyangwa se mu mahema ni urugendo ruhora twibutse urwo abisereye bakuze bo mu Egiputa bagera i Kanani ni nayo mpamvu bababwiye ngo bajye bahora bibuka iminsi mikuru y'ingando bajye bahora bibuka iminsi bamaze mu butayu natwe abakristo tukiri mwisi ni urugendo kandi ijambo rye rigenda ritubwira ngo indaro z'abisiraheli aho bagiye barara uyu munsi ntabwo nzu dukurikiye ahantu aganditse uyu munsi ndararimo nawe ntazi iyo ndimo ari kuzaho mperereye turagushimiye rero kuko waduteguriye umudugudu ariwo turwanirira kugira ngo tujyemo turahirimbana turakubitana ibipfunsi turarwana intambara turazamuka imisozi turamanuka iyindi turatambika mu bibaya umuririmbyi ararimbye ngo nyura mu misozi nyura mu mataba aho hose niko harushye umutima ariko njya mbwira Uwiteka kugira ngo takira ntabare nawe natinda kunyumva turakwinginze ngo inubane natwe muri iki kiganiro uturengere uturengere kubwo ubuntu bwawe ukigikire nge uyoboye ikiganiro ndetse uyobore nugiye kutuganiriza mukawera twuzure cyane kandi udukurikiye yungukire muri iki kiganiro cy'ubuhamya bw'uyu mubyeyi urakoze kukumva gusenga no kwinginga kwacu bisabye Imana mu izina rya Yesu amen urakoze ni karibu rero tuganirire nkuko nabivuze mbere navukiye ku Mumena twavutse turabana umunani turerwa mu buzima bukomeye ku buryo twatangiye kwirera tukiri batoya kuko papa wanjye ndetse na mama bari abantu banywa inzoga nyinshi cyane nyinshi baheraga mu gitondo bajya kunywa mama yacaga iburyo papa nawe agaca ibumoso bakaza guhura nijoro barwana abana rero dukura muri ubwo buzima dukura tuzi kwishakirishiriza
dukura mbese mu buzima bukakaye ubuzima bugoye kandi dufite ababyeyi bombi rero igiye cyarageze intambara iraba bigeze mu hagati papa wanje igisasu kimusanga iwacu mu mbuga kiramukubita arapfa hasigara mama ariko je nari umwana muto nago nari muto cyane ariko nari nzu bwenge kuba papa wanje yarapfuye icyo gihe nukuri byaranejeje numvishe nishimye kuko nabonaga ari we kibazo mu rugo ari we utesa akavuyo ari we ukubita mama ari we udutesha umutwe apfuye numva ndishimye rero twasigaranye na mama basaza banje bamwe barahunze bajya muri Kongo umwe yaragarutse undi twaramubuze rero intambara yararangiye intambara imashije kurangira mama wanje ashinga akabari mu rugo bakajya barara babyina mbese ibi bibazo mama wanjye arushaho kuba umusinzi mukuru wanjye umusinzi bimwe biteye ubwoba ariko njyewe nakuze muri ibyo bihe nagiraga ijwi rimvugiramo rihora rimbwira ko njyewe nzaba indaya kandi nzabera indaya sonatibe mu byukuri nago nari nzi uko buraya uko babukora murumva nari mutoya ntago nari mbiza ariko numvaga ko ari wo mwuga nzinjiramo nka ukora buriya umwana muto wari we wese uramubaza ngo nukura uzakora iki akubwigira icyo azakora kandi koko akagikora nanje rero numvaga ko nzakora uwo mwuga w'uburaya igihe cyarageze rero ndeba gahinda kari mu rugo ndeba ibibazo biri mu rugo nabyo numva birandenze ndatoroka njya gusura data wacu igitarama ngezeyo naho mpura n'ubuzima bubi umusatsi wanjye uripfundika mera nk'umusazi hahandi najyaga mpagarara inda zikava mu mutwe zigashoka ku mubiri ubuzima burankubita nanone kurusha ubwo nahuriye nabwe wacu nza kuganira n'umukobwa w'umuturanyi tuganiriye arambira ati ubuzima ubayemo nje bujya bumbabaza kandi numvaga ntashobora gusubira mu rugi wacu numvaga ntashobora kongera kubana n'umubyeyi wanjye kwera ibintu yakoraga rwose nago byajyaga binezeza hanyuma arambira ati rero reka nkurangira akazi ndamubwira nta kibazo ndangira arambira ati mfite mukuru wanjye utuye Iremera uzaze nkujyane ndambwira iti kese nzayikura hehe arambira ati byo ntugire ntubigire ikibazo yarambwiye ngo nimba umore n'umukozi ko itike azayimpa ikujyana ndamubwira nta kibazo kora ibishoboka byose n'uburyo wamubwira yaramubwiye rero itike kuko arayohereza tuva igitarama turagenda Iremera tugeze Iremera naho nsanga hari umugabo w'umunyamahane cyane cyane ariko ndahaba n'ukwezi nago kwashize mbangiye ahandi naho ndahaba kwezi ntikwashira noneho mva aho ngaho ha kabiri mbonye akazi sonatibe ko mu kabari ndagenda nkora mu kabari hakajya haza abagabo benshi b'amoko yose abagande abatanzania abantu be abagabo benshi cyane ariko hajyaga haza umuntu w'umumama w'imyaka nka 38 yarakuze pe buri gihe akageza kuri ako kabari aho nakoraga nkajya nibaza ikintu aje gukora kikanyobera ariko haza kigurira inzoga kigurira brushette kigurira igitoki akaza kugera akagenda kumbi yabagaje gushaka abagabo aho ngaho twaje kumenyerana rero dusa nkaho tubayeho inshuti arangije arambira ngo kuba muri ubu buzima uri umwana w'umukobwa nukuri ntabwo ari byiza nago bikubereye wowe ukwiriye kuba mu rugo ukarerwa ukitabgaho ndamubwira se mu rugo sinshaka kuhaba arambira wanyemerera nkakujyana mu rugo nkakurera n'umuhungu wanje ndavuga nta kibazo yarafite umwana w'imyaka nk'8 twarabipanze turabyuzuza rero nza kujyayo nyine nzi ngo mbonye undi mubyeyi utari mama wanje ngezeyo ndabyibuka umunsi wa mbere twarariye twari bugari n'inyama tumaje kurya ahita dutera ubwoba cyane aratubwira ngo mujye kurya amavavu tujya kuryama nyine nk'abana noneho mu gukanguka ku mugoroba arambwira ngo genda ufate amazi we woke ndagenda muri dushe ndoga arangije arambwira ngo ambara neza nambara neza mbaza umwana we w'umuhungu ndamubaza ariko ubu ngubu tugiye henge na mama wawe
arambira ngo buriya mugiye kogosha kogosha ndabwiye singewe ko ntazi kogosha biragenda gute umwana arambira ngo mama arabizi arabikwereka kumbi kogosha n'ukujya kumuhanda kujya gushakisha abagabo narambaye ntanyambika kamini arangije afata ingwa asiga ku kibambasi aransiga maje kunsiga ampa akaruje refre ndisiga ampa nagatiro mbese angira umuntu mushyashya twarazamutse tugera ahantu bita kuri ziniya tuhageze twahasanze abagabo babasaza bamwe bakuze bashobora kuba hari bari nko muri pension niko ngiye nabibonaga cyagiye abantu bageramo bagahagarara gukora bakajya bahembwa bicaye twasanze abasaza nka batatu banini cyane bicaye bari kunywa bakitubona baraturika baraseka cyane maraseka uwo mumama yitwa Gabea baramubaza ngo Bea aritaba ngo utuzani akanyogwe arabasubiza ngo yego ndakabazani twaricaye tukimara kwicara ahita ansohora hanze ambwira n'uburakari bwinshi cyane arambwira ngo ahantu tuje tuje gushakisha ikindi cyakabiri nta mama ngira icyagatatu nta karima ngira munsi y'urugo ngo icyakane nta joteme inzara itemamara mu byukuri numva mbaye numva mpindutse inzanga ndibaza ibintu umuntu ari kumbwira ni ibiki ese ndashakisha gute se ndabigenza gute arangije arambwira ngo ikindi kandi tugiye kwinjiramo hariya mu nzu nibavuga konwa nimvuga konwa mitsingi uvuga kunwa primusi nimvuga konjya ikidari uvuga kurya ifi kugira ngo tunyuranye tubashe kubakuraho amafaranga nange ndabyemera twagiye mu nzu turicara ninjira ubuzima bw'uburaya gutyo rero najyanye n'umusaza umwe ibyakurikiye ubwo murabyumva mama bampaga amafaranga nkaya muhereza cyangwa se we bakamwishyura nuko ngo hazaga nk'abantu umuntu akanshima kandeba akavuga ati uriya niwe ndi gutware akagenda bakavugana igiciro ngiye nagendaga ntazi n'igiciro mu byukuri nakoreye we niwe wambwiraga ati burya wa muntu mwajyanye yaguhaye ibihumbi 10 se tubigenze gute twigire kwinywera kaba turagiye mutubari amafaranga tukayapfusha ubusa amafaranga tukayanywera ubwo buzima mbubamo noneho ngeraho numva mbaye kihebe numva nange muri ngi habayeho kwishyira hejuru nishize hejuru cyane ku buryo nanze abagabo b'abanyarwanda iyo wampamagaraga uvuga ikinyarwanda nabwo nakwemeraga ariko iyo wavugaga urundi rurimi wenda igiswahili ikigande aho ngaho nabashaka kukumva igiye kiragera abahinde baramenya abashinwa mbese ndagenda mpinduka icyamamare ariko buriya impamvu tuvuga ibyo twaciyemo n'ukuri nkanje ubwanje ku giti cyanje ntago mba ndi kwiyamamaza pe ahubwo mba ndi kwamamaza Kristo we wantabaye we wankuye aho hantu nta wundi muntu wari bubashe kunkura muri ubwo buzima rero ndamamaza Kristo kugira ngo n'abatari bamumenya bamumenye cyangwa se abacitse intege basubizwemo imbaraga Imana ibagirire neza ubwo buzima mbubamo cyane mbubamo ntabwo nari nemerewe kuba nashaka umugabo nk'abandi uwo mubyeyi yarambwiraga ati ntuzigere wemera ko ubana n'umugabo munzi ngo abagabo n'abagome akasebye abagabo ku buryo nawe uhita wumva wanze ikintu bita abagabo ubwo buzima rero mbubamo ndivura gutankura ibishoboka byose nkajya nkorera amafaranga nkayamuha igihe rero cyarageze nza kumenyana n'umuntu w'umuhinde yabaye inshuti yanjye cyane ariko nta kindi kintu cyaduhuzaga ni ibyaha mu by'ukuri ariko bakajya bambwira bati uriya mugabo ararwaye n'uzajya ujyayo uzajya witonda nkavuga nzajya nitonda ariko nagerayo natangira kunywa byeri zangira mu mutwe ibindi simbyiteho byaje kurangira rero nanduye muri ubwo buzima bwose naciyemo ntabwo nigeze mbyara sinigeze nanatwita ngo ngambirire kuba iyo nda wenda nayifanamo
Imana buriya Imana ni nyabwenge cyane ikorera ku gihe cyayo kandi ku isaha yayo ubwo buzima nkomeza kubwifura gutamunza gushiduka naranduye nange sinabimenya murabizi ko ubwandu iyo umuntu abufite nago bupfa kugaragara buryo bushobora kugaragara hashize n'imyaka ni 5 cyangwa se ni 6 biterwa wenda nuko sinzi ko bibayimeze rero nkomeza kwishimisha gutyo nkajya mu inzoga nyinshi nari umuntu ugenda kumanywa yihangu nkinyarira abantu bose bakambona numva nta kibazo mfite nigeze kunywa inzoga njya hantu hari asonatibe mu muhanda hagati mpagarika imodoka zimanuka n'izizamuka umuntu arambona ari muri bisi aragenda abwira mama wanjye ambwira ati uraho urimo urarya urimo urishimisha umwana wawe yarasaze ari umusazi wo mu muhanda tabara uzagenda umujyana indero kandi nari muzima n'inzoga zabinkoresheje noneho mama wanjye ngiye kubona azabaririza akazina nitwaga bose bari bakazi ageze hari asonatibe arabaza ko kazina abantu bose bari bakazi arabaririza amashe kubaririza baramundangira ngiye kubona mbona mama wanjye angezeho mu rugo aho narindi akimbona araturikarera nabwa mama uri kurizwa n'iki arambwira ngo mwana wanjye uri muzima nta kibazo ufite nabwa mama ndi muzima ko bambwiye ngo warasaze ndabwa mama nago nasaze ahubwo buri abambonye nasinze mama wanjye arigendera rero haje gushira imyaka nyinshi yandwara nanduye nza kuremba cyane ndaremba hahandi nageze ku munota wa nyuma wo gupfa buriya buri mu Kristo wese buri muntu wese uba mu nzu y'Imana watoranijwe na Kristo afite aho bahuriye njyewe rero Yesu wanjye twahuriye muri 4 nza kurwara cyane umusatsi wanjye uragenda ushiraho ubundi njye nkunda gutanga ubuhamya nasokoje umusatsi uragenda ushiraho nagasigayeho gakeya karagenda gahinduka moya umubiri uragenda ushiraho mindu kukundi kuntu buriya hari ibintu abaganga bajya bita biba mu biri umuntu bita ngo nabasirikare umuntu agira abasirikare barenze 1000 kuko iyo ngiye kwa muganga numva bavuga ngo jyewe nari mfite abasirikare 1800 undi ngo mfite 5 gutyo ariko jyewe ho baramanutse baragenda bagera ku basirikare 14 icyo gihe nari mfite ibiro 38 iyo ufite abo basirikare bangana gutyo ntacyo baba kimaze mu by'ukuri uburi ku rwego ushobora kujya muri toilette ugaheramo uburi ku rwego utabasha no kubyuka ku buriri bwawe ngo ujye muri toilette ibyuzu umwana w'umuntu akorera muri toilette byose giye nabikoreraga mu buriri bwanje nta muntu numwe umfitiye imbabazi kereka Yesu yewe najyaga nireba nkitera gahinda hari ukuntu umuntu yireba akareba ubuzima arimo mu byukuri ukiririra ariko ndashima Yesu ko yangiriye neza ndashima Yesu ko yantabaye ndashima Yesu ko yanyongeye ubuzima ndashima Yesu ko yanteye undi mubiri mushya ndashima Yesu ko yampaye undi musatsi mushya mu byukuri nubwo byari bimeze gutyo umuryango wanjye waruhari abana gano umuryango wanjye n'ubu turacyari kumwe muri abo bagabo bose nifurugutagamo nta wigeze angirira imbabazi nta mutanzaniya nabonye mu by'ukuri ngo azambyutse kuri ubwo buriri nta muhinde nigeze mbona nta mushinwa nabonye nta mugande nta munyakenya nta n'umunyarwanda nigeze mbona ariko umugabo witwa Yesu umugabo baruta bose umugabo wuzuye imbabazi nyinshi ndamushimye ubwo buzima mbubamo mpura n'ikintu bita igihanda umuvandimwe wanjye akajya nsonga akajya mbwira ngo nzapfa niyahuye kugiretse kuri ibyo byose ngo bampambishika ariko ndashima Imana ko ntaziyahura n'ukuri ntabwo nzigira niyahura kuko ndamenye umugabo witwa Yesu wenda icyo gihe byari bushoboke kuko nanjye narirebaga nkibura akageza akambwira ngo nzapfa niyahuye ngo bampambishikara n'ukuri yaranatekaga ntamenikirayo byibuza ngo nubwo nari kukimara
ariko ntago yajyaga mu biryo ntago yajyaga nyitaho mwashaka no guhura umuturanyi ukamubaza uti se mushiki wawe ameze gute ko ntamuheruka akakubwira uburyo ndaho ndamahoro kandi n'ukuri nenda gupfira mu nzu rero imana n'umukozi w'umuhanga buriya hari gihe ugeramo ukabona kupfuye birangiye ariko imana yigufite umugambi n'ukuri ntabwo upfa icyo akora igisa n'urupfu ukibamo cyangwa suka kibona hari mama muri karitsiye iwacu we yari indaya indenze yari indaya mu rwego rwo hejuru rero aza gukizwa muri ibyo bihe arakizwa aje gukizwa nari ndi mu nzu murumva umwanda wose muryamyemo ngiye kumva ntago nabaga ndi mu nzu ngo bashe gufunga kuko iyo mfunga nago umuntu yari kuza byiburanga nambone ko sine kubasha kubyuka ngo ngiye gukingura hahora gahegetseho uwo mama araza arakomanga maje gukomanga ndamubwira ngo injira nabwo hakinze arinjira arande barambwira ngo yongo nuko nguko wabaye ndavuga shanu kunabaye arambwira ngo uzabaho ndamubwira nago nabaho ubuse nabaho gute ndavuga ngo reka kubeshya ubuse reba ukuntu meze reba ubu buriri ndyamyemo reba inzu ndimo urabona nabaho gute arambwira ngo imana ni nyemba basi ndamubwira ngo ntago imana ngiye yangirira imbabazi arambwira ngo humura uzakira n'ukuri ngo kandi njyewe nawe ngo tuzafatanya kuvuga imana ndavuga oya ntabwo bishoboka rero uwo mama bwarakeye arambwira ngo ngiye kukwishingira buri kimwe cyose ukeneye ujye umbwira nyiguhe ndamubwira nzakubwira gute nabasha kubyuka ahanga ko nta na telefoni ngira nzakubwira gute arambwira ngo njyewe nzajya niyeranja buri gitondo ngo utumeho umwana aza kurebe bwarakeye rero ajya kunsengera ahantu mu cyumba cy'amasengesho cy'abaganu kivugiza akimara kwinjira muri icyo cyumba cy'amasengesho bahita baramubwira ngo wa mubyeyi we turi kubona ufite agahinda n'umubabaro uje gusengera umuntu umeze nk'umukecuru kandi atari umukecuru ngo uzajye n'umubwira ngo Imana iravuze ngo azabaho kandi azayikorera azavuga imirimo y'Imana ngo ni ikimenyetso tuguhaye ngo uyambure ako gakote wambaye ukazane tugasengere mu gitondo ugende ukamuhe hanyuma akambare ntugire ikintu umubwira hanyuma ku mugoroba ujye kumubaza uko byagenze araza mu gitondo arankomangira atari yagera niwe ampereza ibyo ko arambaza bumeze ute namubwani gutya nyine nta gihinduka akura mbikote yari yambaye ararimereza ararinyambika amaze kurinyambika arigendera arambwira abana bakuzanira iki cyo kurya ndabwira basane ubugari n'indagara ibyo nibyo ushaka ndavuga nibyo nshaka babinzanire nabyo nago nabishoboraga naracungaga habita hirya y'igitanda kugira ngo yari umumama ugira igitsure cyane kugira ngo ataza ngo abisange ku isahane ambwire nabi nkabijugunya hirya y'igitanda yaza akambaza ibiryo se wabimaze nubwa nabimaze kandi nabijugunye anyambika iryo kote arangije arigendera akimara kugenda hashize nk'amasaha abiri numva ngize akantu k'akabaraga ndabyuka ndamanuka ahantu ntuye kuhamanuka biragoye ndahamanuka mu mbaraga nke zanjye ndagenda nicara ku zuba ndanahatinda numvisha izuba ndihaze subira mu nzu ariko muri njye numva ko hari ikintu gihe cyahindutse agarutse ku mugoroba arambaza byagenze bite ndamubwira amubwira uko byangendekeye arishima arantekerereza ambwira ukuntu abakozi b'Imana bamubwiye ndavuga fani niba ari Imana yabikubwiye koko n'ukuri wenda birashoboka sindeza haciye iminsi mike rero ndaremba cyane ariko bikomeye aramfata anjyana se ashaka imodoka anjyana se hashika ngezeyo bahita bampa ibitaro bampaye ibitaro rero ndaryama bampa amaserumu banshyiramo bya bomboni kuko byari bikomeye pe haciye iminsi ntangira kumva akabaraga kagarutse noneho nkajya mbona umuntu w'umusore mwiza cyane mwiza koko yajyagaza buri gitondo akajya munsi y'ibitanda by'abarwayi agakuramo utudobo
abarwayi bihagaritsemo akajya kutumena yarangiza akatwoza akadusubiza aho yadukuye ubundi akigira mu kazi ibyo bintu numva biranshimishije cyane kandi numva biranambabaje ndavuga nti mana nkanje utagukorera koko ubu ngewe ndinde kubona umusore mwiza nkuriya abyuka mu gitondo akaza akadufasha mana ndavuga mana nange numbyutse ahantu nukuri nzagukorera nzavuga imirimo yawe nzavuga kugira neza kwawe rero nkomeza kuba muri ibyo bitaro nkomeza kubibamo ariko nitabgaho n'abaganga ariko nitabgaho n'abaganga igihe cyarageze rero ndakira ndasezererwa mfata umwanzuro wo gushaka mu maso h'Imana nza gushaka Imana ndasenga ninjira mu makorali ndirimbira Imana ntanje Imana nsubiye inyuma gato muri icyo gihe nari mfite ibiro 38 natangiye kujya njyama ku buriri bwanjye nkajya numva indirimbo ziri kunzamo nange nkaziririmba nkatangira kuririmba ndashima Imana ko Imana hari yashyize indirimbo ku mutima wanjye rero naje gukomeza gusenga njya mu makorali nkakunda guhura n'abantu basenga nange ninjira mu rusengero gutyo igihe cyarageze rero uwo muvandimwe wanjye abyara umwana w'umuhungu maje kubyara umwana w'umuhungu numva ndabyishimiye rwose numva kumuterura ni byiza ndagenda umwana we ndamuterura maje kumuterura araza aramunyambura ambwira amagambo akomeye cyane kandi ababaje arambwira ngo ababyaye bazibukwa ngo abatarabyaye ngo nago bazibukwa ngo impamvu kwa data bahibuka ngo nuko data yasize atubyaye numvishe ibyo bintu bimbabaje numva ngize agahinda mu mutima wanjye nanjye ntangira kubwira Imana ngo mana urabizi inzira zose nanyuzemo ntabwo nigeze ntwarinda ngo nyikuremo mbese numva ngize nsenga n'umubabaro mwinshi ndasenga navuga ngo mana rero uku ngo kubimeze nabwo nzahura mbabazwa n'uyu muryango ntabwo nzahura mfite agahinda ko ntabyaye bahora bancuna gusa nanjye nzongera kugukorera uko mpaye umwana nisubiriye inyuma nisubirira mu nzoga nisubira gusambana haciye igihe ndabyara Imana impa umwana w'umuhungu ubagize imyaka 11 muri iyo myaka 11 ntabwo ajya arwara pe nta ndwara nimwe ararwara kandi kindi n'ukuri yavukanye amaraso mazima umwana rero njya kumubyara nafashwe nago ngewe indaye yigeze indya ntabwo narinzuko indiryana ariko naje kubimenya nagiye kwa muganga nk'abandi bose ndagenda ngezeyo bahita bampa transferi injyana ku muhima ngeze ku muhima hari kuwa gatanu nijoro niho ndamfashe buracya baranjyana kuwa gatandatu nirirwa ku muhima bigeze ku mugoroba nta gise na kimwe mfite baraza barambaza bati ko tubona igihe cyo kubyara kwawe cyageze kandi akaba nta gise ufite tubigenze gute tugukorera iki kuko njye numvaga ko wenda ashobora kubyara neza nk'uko abandi bose babyara wenda umwana wanjye akaba yagira ikibazo ndababwira ngo ngiye ni mumbage barambwira uhisemo ko tukubaga ndavuga ni mumbage nta kibazo kwa kundi umuntu ajya kubagwa kwa muganga bakamusaba ngo abavandimwe baze babisinyire njye ntago bigeze babimbaza barambase rero mbyara umwana w'umuhungu njya mu bitaro nk'abandi hashize iminsi nk'ibiri umuvandimwe wanjye yaje kundeba arambaza ngo ufite ikihe kibazo ngo ngufashe ndishima ndavuga nti umuvandimwe agiye kumfasha ariko yambwiye amagambo akomeye cyane namubwenge ikibazo mfite nuko nshobora gusezererwa vuba ariko nta mafaranga mfite yo kwishyura ibitaro nambwira ngo urashaka amafaranga ndavuga ndashaka amafaranga arangije arambwira ngo amafaranga rero ndayaguha pe kandi koko afite amafaranga menshi afite amafaranga pe arambwira ngo amafaranga ndayaguha ngo ariko nanjye hari icyo ndi bugusabe ndavuga yego urampa irangamuntu yawe nguha amafaranga cyangwa se niba utampaye irangamuntu urama telefone ngo amafaranga ndamubwira nago byashoboka kuko
irangamuntu zayesokeraho nk'umugore wabyaye telefone nayo abantu bayinshakiraho bashaka kumenya aho ndi rero nago nahiguha arambwira ngo sawa niba nane kimwumaye nange nayo nguhaye za umuvandimwe wanjye acaho aragenda ariko mureke mbabwire imbaraga z'Imana mureke mbabwire gukora kw'Imana yacu yamaje kugenda sigara nibaza mu mutima ndavuga ngo mana ndagushimiye kumpaye umwana ndagushimiye kunkuye gisuzuguriro ndagushimiye kunyibutsa ukampa umwana mwiza w'umuhungu ahantu nzahasohoka gute mugende kwibaza ibyo n'umubabaro mwinshi abantu nakoreraga barampamagaye barambaza ngo twamenye neza kuwabyaye ese urahagana ndababwira ndabasobanurira bahise baza kundeba bampa amafaranga nishyura ibitaro nukuri ndashima Imana kubwibyo Imana yaranyishyuriye ibitaro nago nigeze nkorwa n'isoni ndataha noneho ari umumama duturanye yari yaranyishingiye buri cyo kurya mu gitondo saa sita nari mugoroba umukozi we niwe wabizanaga noneho arampamagara arambwira ngo ese muzataha ryari ndamubwani tugiye gutaha mugiye gutaha ngo zinga ibintu byawe neza numara kubizinga umbwire mu byukuri nari mfite amafaranga yo kwishyura gusa ntana yarengagaho byibuze kuba nta nubwo nibazaga mbese ko ndi kumuha imanda agera mu rugo gute ntabwo nabyibazagaho njye numvaga nusu ya mashimwe ko nifiti ya kana kanjye nubwo bari bambaze nababaraga ariko numvaga rwose nta kintu bintwaye ndamuhamaga nubwo nti rero narangije arambwira ngo sawa ngo ndashye ndibaza se umuntu w'umukecuru udafite akabaraga ubu ngubu aje kumfasha iki koko ariko ndatuza arangije aragenda abwira umuntu duturanye uwo muntu munahu niyo mwahura imvura iri kugwa iyayindi irimo uruhindu amahindu nabwo ashobora kuguha lift ariko bamubwiye ko nabyaye nukuri yaje kuntwara kwa muganga mu modoka iteye ubwoba arangije umwana wanje naye naramuteguriye amazina abiri arangije arambwira ngo tuziranye kuva kera urabizi ngo wavutse nkureba ngo ntiwamenye ubwenge ubona mfite amamodoka ndavuga yego si ubwa mbere uce mu modoka yanjye ndavuga yego bambwiye ko wabyaye nza kukureba ngo rero umenye yuko uyu mwana wabyaye ari umugisha Imana yacu nishimwe ku mazina nari nateguye na mugisha naryo ndyongeraho ndataha ngeze mu rugo nta muntu ufite imbabazi n'umwe ngeze mu rugo nsanga inzu mbamo yaguye sanze inzu yaguye nafashe umwana murambika ku buriri na cya gikomere nari ntarakomera neza nari nyifite indodo njya mu nzu mfata igitiyo nsohora bya bitaka ahasenyutse mfata igitenge shyiraho nk'uko bashyiraho rido abantu bakajya baza kunsura basanga ameze neza ntibanamenye ko hasenyutse rero umwana agize nk'amezi abiri ubuzima bwarandiye cyane burandiye cyane nkajya mbura ikintu cyo kurya nkajya mbyuka nkajya ku maseta ku muhanda wacu aho bacururiza nkatoragura ibirayi nkareba ko wenda hatakaye nk'ibirayi nka bibiri cyangwa se agatoki wenda kamwe kahasigaye nagira amahirwe nabona nk'ibirayi nka bibiri wenda n'agatoki kamwe nkagenda nkatogosa nkasoro mutuboga ngashiramo n'ukuri nkarya ubuzima buragenda bumbera ikibazo ndagenda mera nabi cyane kurusha mbere umwana yajyaga nyonka akabura ikintu akuramo ibere akariruma ubuzima burankubita inzara iranya n'ukuri buriya ntago wavuga ko inzara iryana itarakuriye inzara iraryana handi nigeze kurira mbwira Imana ndayibwira ngo ariko mana ubu wabuze uko inzara iryana basi se nibuze uko inzara iryana wambabari ukampindurira basi ukampa ikindi kigerageze ko kitari icy'inzara inzara irandya umwana wanjye aragenda arazingama umwana wanjye aragenda mera ukuntu ariko ndashima Imana yuko umwana wanjye akiriho rero igihe kimwe nivira gusenga ngeze mu nzira nkura n'umuyobozi w'iwacu arambwira ngo mu gitondo nitabe ku murenge
ku murenge najyaga mpitaba buri gihe rwose najyaga njyayo ariko bakambira ibintu byo gukora muri VIP havuga nge ntago nabishobora ntabwo najya gukorayo ngo ntahe ndyame ntariye ejo nsubireyo ntago byakunda none ndafite n'umwana muto ntago byakunda noneho umuyobozi arambwa ati mu gitondo ugiye kwitaba ku murenge ndagenda ngenda mvuka ariko su ntari nagenda ku mugoroba ndibaza semana inzara mfite ku murenge ubu ndagerayo koko numvaga ntambaraga mfite numvaga ntari bugereyo ariko nibuka umuntu wo muri karitsiye nigeze guha inkwi turahura arambwira ngo mbese kutaje nkugurire na fanta ndabyibuka maje kubyibuka ntabwo ariko buriya wagenda nkamureba ntago yampa amafaranga yo kugura fanta ngatega mu gitondo nkajya ku murenge nagiye kumureba ampereza amafaranga 500 muri amafaranga 500 twari tumaze iminsi tutarya pe noneho ndangije mfata 300 ngura birabi ibintu bitibiraha ni bisambusa bikoze birimo ibirayi naguze bya 300 mbisangira n'umwana hasigara ibiceri 200 kuko kugera iwacu kugera ku murenge byara amafaranga 150 ndagenda ngeze ku murenge nageze ku murenge nsigaranye amafaranga 50 iyo nyine imbere n'inyuma umwana ararira arisa njya kumugurira akarindasi ka 50 angerwaho ndinjira nkimara kwinjira ndicara muri biro bareba muri mashini barambaza ngo madam leta igufasha iki ndavuga leta nta kintu na kimwe imfasha ndaturika ndarira ndavuga ngo nta na mituweli bajya bama arambwira ngo madam wirira dore uri kurira ugatuma n'umwana wawe arira none reka kurira ndihangana areba muri mashini arangije arambwira ngo iyi mashini ndi kubona imbere yanjye iri kunyereka ko wowe ayi nkamiye Claudine umaze imyaka 2 ufata amafaranga y'ingoboka ndaturika ndarira ndavuga ngo murambeshyera nago ngiye nigeze nyafata nayo nigeze mbona arambwira ngo akakanya tuvugana genda ahantu bita kuri sako kivugiza baguha amafaranga yawe 90,000 bagufitiye nagize ngo nukubeshya nago nabyakiriye kuko kuba ntafite n'igiceri kijana kuba naburaye kuba nari bubwirirwe ntago niyumvishaga ko ayo mafaranga koko nyabonye narirukanse ndagenda ngezeyo koko amafaranga 90,000 barayampaye amafaranga ndayakoresha ndayarya mbese ubuzima buragaruka umwana wanjye arongera agira imbaraga umwana wanjye agira ingufu nanjye ubwanjye ngira ingufu ayo mafaranga nenda kuyamara barongera kandi baranshakisha bampa yandi 84 n'ukuri Imana yagize neza rero ushobora kuba uyu munsi wihebye wabuze kugira wabuze icyerekezo ariko ejo Imana ikaguha icyerekezo inzara ishobora kuba igiye kukwica uyu munsi ariko ejo Imana ikaguha kurya kandi ugahaga rero icyo gihe narariye ndahaga rero nsubiye inyuma gato nigeze gufatirwa mu mugi ahantu ku kabari nari ndi kumwe n'umuntu w'umuhinde twari twapanze tuzi ko turi bujyane polisi zirahamfatira polisi ziyamfatiye banjyana kumfunga kwa Kabuga ngeze kwa Kabuga mbayo ibyumweru 2 buriya iriya miti tunywa no kumara ni minsi 3 utayinywa ushobora guhura n'ingorane zikomeye ushobora gupfa maso ushobora kuba paralize mbese ni imiti ikomeye cyane ariko nge namaze ibyumweru 2 iyo miti ntayinywa narayisize mu rugo noneho mu gihe nari ndaho ngaho ndi kwibaza ariko ubu nzava hano gutengwa nge kwinywera inzoga ndumva nkumbuye n'inzoga ibiki n'ibiki numva ijwi rirambwiye mu matwi yanjye rambwira ngo wipfushe uhereye akakanya wipfushe wigira umuntu wipfushe barakurekura mita koko nanjye numva igitekerezo nicyo iryo joro ndarambitekereza buracya mu gitondo isaha kujya gufata igikoma sinajya gufata igikoma saa 8 sinajya gufata imungure buracya mbigenzi ko ku munsi wa 3 koko nari narabye nk'umuntu ugiye gupfa baraje baransohora rero babona koko iko ngiye gupfa baransohora
bansabira na lift irangira ningeza sehashika ubuzima bwanje burakomeza rero buriya iyo umuntu ari muri Kristo Yesu hari ubwenge Yesu abajya atanga niyo ukorera satani nawe satani nawe hari ukundi kuntu aguhindura akaguha ubwenge rero murumva ku bwenge satani yampaye naripfushije nyine ndasohoka kindi gihe kimwe naje kuba natinze mu kabari mura n'abanyerondo muya n'abanyerondo baramvugisha ijwi ritarirambira ngo nuvugane nabo igire ikiragi nigize ikiragi neza bakaje bavuga nk'abihorera nka camarenga nyire nk'ikiragi hashize nk'amasaha nk'atatu tugenda numva umujinyi uranyishe ndatomboka ndavuga baravuga ngo eh kumbi burya wa muntu aravuga mpita ngenda rero ahose Imana yankuye n'ukuri ndayishimira ndayishimira ku Imana yampaye impano yo kuririmba ni ibintu nkunda cyane nigeze kujya muri korali bitewe n'ukuntu nari meze imyambarire inkweto nta nkweto nagiraga nambaraga inkweto zimbusane nambaraga kambambiri y'ubururu na kambambiri y'umutuku kandi iyo korali yabagamo abana babakire cyane rwose ninge mukene warurimo bakajya bansuzugura bakanesha agaciro igihe kimwe rero repetition yabaga saa 8 njyewe mva mu rugo saa 7 kugira ngo ntaza gukererwa umurimo ku murimo w'Imana ngezeyo nsanga dirije hari abantu yafashe abanza kurepetesha mbere abandi akabarepetesha nyuma ngeze ambwira n'umujinya mwinshi arambwira ngo Claudine saa 8 si saa 7 ndavuze ngo mva imbere numva ibyo bintu birambabaje numva ndababaye ndavuga mana yanjye ibi ni ibiki koko mana kutarobanura ku butoni kubera iki dirije arobanura ku butoni nafashe inzira njya gusengera abantu bitamera neza ndagenda ndaryama ndigaragura mbwira Imana ngo mana nibutse imirimo yawe nibutse uburyo nari mpfuye ukanyeza nibutse uburyo umusatsi wanjye wari waracuramye ukampundi musatsi nibutse uburyo abasirikare bari barageze kuri 14 Mana ukaba warabongereye mbese ibintu byo nibutse Imana ngo mana niba warandemye ntushiremo impano yo kuririmba ndagusabye mana uyinteremo basi nukuri navuye aho ngaho Imana yabikoze nagiye gusenga ku mugoroba ngeze mu cyumba cy'amasengesho fatwa n'uburwayi bukomeye cyane kandi butunguranye ariko Imana yari imaze iminsi imbwiye ngo igiye kumpa umwana ubuhanuzi ndabupinga nukuri nimukaje ntibakaje mukaje mupinga ubuhanuzi ubuhanuzi ndabupinga ndavuga semana ko ntasamba na urabizi ko nabiretse uwo mwana azava hehe bizagenda gute ariko Imana yari izi inzira uwo mwana izamucishamo rero ndataha ngeze mu rugo umumama w'inshuti yanjye araza arambwira ngo rero urabizi umwana wanjye abigitarama ariko yabonye akazi mu mugi nago yajya akora mu mugi naha ngo atahe igitarama none wambabarira ukamuncumbikirira ndavuga nta kibazo azajya ryame abyuka ajya mu kazi kumbi uwo niwe wa mwana Imana yansezeranishe none ngiye gusenga rero mfatwa n'uburwayi butunguranye ndatitira numva mbaye ukundi kuntu kumbi ngiye gutangira kuririmba Imana yacu niyishimwe rero ndataha ngeze mu rugo mpita nihutira kujya mu buriri ndiyorosa ibintu byinshi cyane nkajya ngira ngo ni malariya wa mwana rero aza gutaha mu masaha 3 cyangwa se saa 2 ntago narebye ku isaha umwana akimara kwinjira ageze mu buriri mpita ntangira kumva amagambo menshi cyane ari kunzamo ntangira kumva n'indirimbo ndatangira ndayiririmba umwana rero ikintu yaraje gukora umwana yaraje indirimbo kuyandika jyewe nabwo nzi kwandika pe nabwo nigeze niga ariko kuko Imana ari umukozi w'umuhanga mbasha kukwandikira message nkayikoherereza mbasha gusoma bibiliya ariko kwandika pe nabwo mbizi gufata bike ngo mfate ikaye nandike nabyo nzi rero umwana anyandikira indirimbo uko buri indirimbo ije kandi buri indirimbo yose yazaga nijoro buri indirimbo kwije umwana kaya agafatika ye nkamubyutsa nkamubuza mara kabyuka indirimba kandika zirangiye rero umwana arigendera izindi zasaga rero nabaga mfite telefone nkifata cyangwa se ikaza ikangumamo burundu ntisibame ibyo mbishimiye Imana rero buriya nukuri icyugambiriye cyose Imana iragushoboza
iyo ugambiriye gukora neza Imana iragushoboza, iyo ugambiriye kwica no kwiba no guhemuka Satani nayo kwakare abari we shobuja wawe nawe aragushoboza. Nangambiriye kuzajya njya ku muhanda nkabwira abakobwa bari abicuruza, twebwe nago tubavuga mu mazina yabo tubita abakobwa, nkabwira bari abakobwa nkababwira kugira neza kw'Imana nabo bakaza bagasanga umwami Yesu akabagirira neza. Ndashima Imana kubwabo twabonye, hari abakijijwe, hari n'ababatijwe mu minsi yashize, ndabishimira Imana. Rero ubuhamya bwanjye bwa rubwo ibindi Yesu aduhana n'umugisha. Yego, urakoze. Gusa hari ibyo nifuza ko wadusobanurira mpamvu babonaga natuje na bikurikiranaga. Uri kuvuga gake. Ndi kuvuga gake none hari ngiyewe. Nanimvuze nti yego, hari ibyo nifuje ko wadusobanurira kuko wabonaga nanjye nawe kurikiye natuje. Yego. Wamaze igihe kingana iki mu Buraya? Nago nabimenya. Iyegereza mikoro nanjye noneho. Nago nabimenya cyane cyane ko iwacu baratubyaraga ntibatwita amazina. Burananze kuvuga ku mazina. Ikindi cya kabiri, nago twamenyaga igihe twavukiye. Nk'ubu nkanjye sinzi imyaka yanjye. Nabwo nayimenye. Ubwo nawe uri muri banda bangu navutse batuma amasaka? Ni ukuri ntayo nzi pe. Ntayo nzi. Mama wa naramubaje ati mama navutse, ryarambwira ngo ntubimbaze, ntubimbaze wajye kubibaza so. Ubwo rero ntabwo mbizi. Kuki batabitaga amazina se? Kandi umuntu utagira izina abaho? Ayo ufite aho yavanye heza? Abaho cyane. Njyewe kwanza ntabwo ari njye njyenyine, abana bose biwacu bose biyise amazina. Yowe biyise amazina, twiyise amazina dukuze. Mbese ni njye wihitiyemo, ndavuga ati buriya izina rya Mbera nayi nkamiye Claudine. Undi nawe arareba aravuga ati izina mbona rya Mbera ni Janvier. Undi ni ari gutyo. Amazina yacu nayo ni ubuhamya. Nanze kuyavugaho buriya ngo bitazabibaza. Gusa Yesu ni mwiza. Rero ntabwo nzi imyaka yanjye pe. Ni ukuri ntabwo nyizi. Wigeze watubwira ngo wowe ngo abantu Yesu agira ahantu bahurira, wowe mwahuriye muri kane? Njye twahuriye muri kane. Nakindi baza. Mwahuriye muri kane? Twahuriye muri kane. Yesu yakumara iki umaze kumwakira muri kane? Ni byinshi cyane pe, ni byinshi. Icyambere, mfite amahoro yo mu mutima. Zamura mikoro. Mfite amahoro yo mu mutima. Ni ukuri ndanezerewe pe. Naho naburara, naho naburara, naho nakwambara ubusa, ndanyuzwe. Hari akantu ugeze uvugamo noneho birancanga kubyumva. Sinzi n'udukurikiye nawe utamucanze. Yego. Twari tugeze ahantu numva utangiye ibintu byo gusenga no gukizwa, numva usubiye uti harageze, bize bamfata baramfunga bansubiza ikabuga. Warakijije urongera uragwa, noneho urongera urabyuka, byagenze gute? Rero ikibazo cyabayeho ni iki? Buriya iyo umuntu ari gutanga ubuhamya, Satani nawe aba ari aho hafi aregeye kugira ngo agire ibyo akwibagiza. Buriya biriya nakabe nabivuze mbere ariko nabyibagiwe, noneho mbyibuka ndimo hagati. Ndavuga nabyo reka mbivuge. Umwuka wera rero aba ahari kugira ngo atwibutse tuze kubisobanura umuntu ataza kubyumva nabi. Nari nabyibagiwe. Kuko wavuye muri gereza uhita ujya mu bya korari, birancanga se? Nari nabyibagiwe. Yego. Ubu uyu munsi uracyaba kumumena? Uyu munsi ndacyahari. Ni ukuri. Ubu umwana amaze kungana gute? Mugisha afite imyaka 11. Umwana wawe we uzi igihe yavukiye? Namaze umfa n'umunsi manange n'isaha yavutse ku itariki 8 z'ukwezi kwa mbere 2011, hari kuwa gatandatu saa mbiri z'ijoro. Yesu we. Ndabizi neza, ntabwo nabyibagirwa. Ariko kuko wakubagirwa kuko umunsi Imana yagusekeje, ntabwo nabyibagirwa pe. Uwo mwana mushya Imana yaguhaye n'ubu muracyabana? Uwo mwana mushyashya akazi ke kararangiye. Ndaje kwandika indirimbo aragenda. Urumva iyo ndirimbo ya mbere kuri njyewe yiza. Ndi mu rugo njyenyine, ntabwo nari bu sinari nise yari yanditse. N'ubundi utazi gusoma bimara iki? Urumva
urumva we kwandika we yaranditse ariko nge ndasoma ikibazo ni kwandika eh ntabwo uzi kwandika ariko uzi gusoma nukuri ndasoma pe aha ndagira ngo uturirimbire ku ndirimbo ya mbere kuko nabyumvishe ko mu mpano imana guhaye ni no kuririmba birimo mhm uraturirimbira nka turimo nka tubiri oya we oya eh uraturirimbira kamwe nako sindi bukarangi ntacyo kangwa kanya rero indirimbo ya mbere mba nubwo ari ya mbere ariko mba numva ingora wiyegereza imikorere ga utamu kigana no gutuza turuhanya kuri mikoro nabibonye za wabimenyereye nega ni ubwa mbere nyifashe ndabyibuke none se uwaririmba indi atari ya mbere ntacyo ni indirimbo ushaka kuturirimbira indirimbo ushaka kamanze nekereze neza aha reka ndirimbe indirimbo yitwa impeta yego naratekereje ndareba nukuri buriya umuhanzi aririmba hageze yego ikiciro ageze mararirimba yego ndumva indirimbo yanjye ya kabiri ari indirimbo yitwa humura iravuga ngo inshuti zawe zabasha kukuvaho imiryango yawe yabasha kukureka ariko Yesu we ntiyakure urumva muri nari mbabaye ariko noneho iya gatatu naratekereje narabanje mo ndayiririmba yo ntigira n'ahantu yanditse ariko imbamo ndareba ndavuga ngo niba umuntu muri iyi si umusore runaka akunda umukobwa akagenda gatera ivi akamwambika irudashira Yesu nashimwe ndavuga nti buriya byanze bikunze nubwo nange ntabasha kurakuriza intoki zanjye ntari kuburira nange Yesu yanyambitse impeta nukuri kandi koko yarayinyambitse buriya cyagiye ku musaraba yateye vuravuga ngo wowe yamaze nakera banyitaga wowe ayinkamuye Claudine mwana wanjye ufite nandi tugivuga nitwaga bazinda menshi cyane nubu ndayafite bitewe nibyo nkora haraho nitwa Betrave aho nitwaga mbese nabanyita ngo w'amashumari salade biterwa n'akazi mu nabarimo ariko ntacyo bitwaye ushatse kuvuga iki bwo ushatse kuvuga iki hari ahuje muri betarave hari ahuje muri amashuri hari ahuje muri karoti cyangwa ngewe nabonye imana impaye umuntu wo kwishyura umwana wanjye ishuri yego ndavuga ariko ubu ngubu umwana wanjye azajya ajya ku ishuri nta mugatariye umwana wanjye azajya za ntarye koko ndavuga ibi nabyo byaba ari nka cyagitutsi bajya batuka bakavukire ngo bakavukire ni ibigoryi bakavukire nabwenge bagira ndavuga ngiye kumenya ubwenge nanjye nshakisha nukuri pe nunzwe n'amafaranga 200,000 mfata amafaranga 200,000 ubusakumi mba ndi mu muhanda njye Nyabugogo nkarangura beterave nkarangura uduki twose nkashyira mu kantu nkagenda ngashyira ku gataro nkagenda ngacuruza niyo mpamvu hari urugo ngeramo bakanyita beterave niyo mpamvu hari aho ngera nkunda guha amashu bakanyita uwo amashu mari salade mbese biterwa n'akazi hari n'abanyitaga gakweto nabwo ati gakweto ni dayimoni nimusongere kunyita gakweto kubera ko najyaga manuka hari ahantu gutya manuka nari namba gakweto kagenda gakubita hasi cyane bagahita bavuga ngo gakweto araje ndabobuse ntimusongere kunyita gakweto yego rero nari mfite amazina menshi bakonja riva ibikindi ibizina byinshi cyane ariko Yesu ajya ahindura amazina y'umuntu bakonja riva kubera guhora wifubitse hari igikote nahoraga muwe nahoraga nyambaye ntabwo najyaga ngishyira hasi nanubwo nanagifuraga kubera iki imbeho nahoranaga imbeho ngahora nitira Yesu yarakoze umaze ibiro byariyongereye ubu urimo unabyibuha ndabyibushye cyane sindengeje ibiro 50 mperuka mfite 5 na 2 urutaka vuga kasimu mu gihe kera ihene yandutaka Yesu none se ubusigaranye abasirikare bangahe abasirikare ntabwo mperuka kubafatisha ariko barazamutse ndabizi uzi ko nigeze kugira ibiro 38 iburiya ihene uri mukuru nshaje ndi mukuru muri cyagiye umusatsi wari waracuramye muri cyagiye gahunda zose nakorera muri tuwalete ngiye nzikorera mu buriri bwanjye nari mfite abasirikare 14 ariko se ndashaka umbwire Yesu wamubonye gute umunsi wa mbere aza mu by'ukuri byari bimeze gute
buriya nta mahoro y'umunyabyaha niko birivuga yego uyu muntu ari umunyabyaha uhora nibidateye ubwoba bikagutera ubwoba ariko Yesu iyo kwinjiyemo uba wumva ni nko gufata umutima w'umuntu wawe hari ukawuhagira ukawuhagira umutima wumva ukeye wumva uguwe neza mbese ukumva uranyuzwe yaje gute mbese so nkubwire gute hari umuntu Yesu azagatafata mu ijosi hari n'uwahamagaza ijwi ryiza uranyibukije ibyo wari ugiye kumbaza uza kongera kubimbaza ndabigusubiza icyo nibagiwe kuvuga rero buriya ni ukuri mureke mbabwire ijambo ry'Imana ni ukuri Bibiliya iravuga ngo umukiranutsi wanjye naho yagwa ntabwo azarambarara nigeze kuba mu bintu by'Imana ashambibamo numva risaba ariko igihe cyarageze mera nk'umuntu sa nk'ubivuyemo byarize ukiri umwana oya vuba mfite na mugisha numva ibintu biri kugenda nkamuka nkumva singishaka gusenga nkumva mbese ndi kwihugiraho nza kujya ha gusura abantu ahantu biti gasanze nyimara kuhagera nsangamo umumama ntazi turinjira twara abamama batatu turinjira abandi barasuhuza njyewe ndavuga ngo mwiriwe gusa ndapepera gusa sinavuga noneho ndiyicari numvaga ndushye nta n'umwuka mfite noneho umumama umwe tugera mu gihe cyo kwivuga amazina tumaje kwivuga amazina erega bivuga ndeba hano ndabona ntazana usigaye kureba noneho noneho buri wese arivuga njyewe ngezweho ndivuga wa mumama twahasanze w'umushyitsi nawe ahita arambwira ngo niko se mada burya uri umunyarwanda ndavuga yego ndi umunyarwanda ngo ngiye ngo winje ngo Imana inyereka utari umunyarwanda ndavuga ngiye ndi umunyarwanda ngo ariko Imana irambwiye ngo nutitonda iragusubiza kudodo mba ni ibintu biri aho ngaho rwose numva reka na nubwo binafasheho ndagendesha umva rwose singiye kubeshya kandi kizira n'akabyerera n'agasubiye ariko ubuceke kumva iby'Imana reka rwose wibagiwe ko hari asekere neza y'Imana ariko burya Imana ni ukuri Imana ni umubyeyi pe ijambo ry'Imana avuga ngo abo nkunda ndabacyaha burya Imana nita gucyasha nta rukundo izabigufitiye pe noneho ntajya kareka ibyawe imbuga barakoresha sinyimenyere nkajya guterana n'abandi nkaririmba nkatanga n'ubuhamya rwose Yesu yakugire neza rwose pe abantu bagafashwa nkajya kubwiriza ku muhanda indaya zigakizwa nkajya muri CHK nkavuga handi nabyutse muri kane nkababwira nkabahuhamya navuga ngo abashaka kwihana nkabona ni sare yose avuga nibakizwa se Imana iza yewe ngo Imana izashyiramo imiyaga igihe kiragera nza kuva gucuruza utwo tuntu mpura n'umumama ntago nari nzi ko ari n'umusilamu ngo nibwo bwa mbere nari mubonye yari afite agatambaro nk'uko ngo afite arangije tugenda tuganira tugeze narambwira ngo ngo stop ngo hagarara gato ngo hagarara nkubwire icyo Imana ivuze numva igitima kirakubise ndavuga Imana none ugiye kumbwira iki ngo wari uzi n'ikindi ngo Imana irambwiye ngo iraje kuvune ngo kandi si ubwa mbere ikubwira ibyo bintu mpita ntangira ndabyibuka nibuka ahantu hose yagiye ibimbwirira ndavuga Mana we basi uzanshyiriremo imiyaga n'amiyaga ndavuga ngo Mana basi uzangirira imbabazi wibuke ko njya njya kubwiriza abantu benshi bakihana wibuke yuko Mana we ntangira kwibutsa Imana ariko biba impfabusa haciye iminsi mike rero nari mfite amafaranga mu nzu ibihumbi bitanu pe nabitse numva ntanafitiye gahunda njya mu rugo mvuye gucuruza ndateka muramukazi wanjye arambwira ati ariko turi busangire ndavuga nta kibazo turarya ubugari tumaje kuburya arambwira ngo ariko guca ngo ibiryo byari biryoshye ngo warenzeho byeri ngo mama mugi wanguriye byeri ndavuga urashaka byeri ati mpita mpamagara mu kina bwa mugi ngwino hano mu gisharaza mugi genda hano aha mu nzu mu gasakoshi ukuremo amafaranga arimo uyazana ujye kutuzanira byeri yazanye byeri yarabanje azana ebyiri muramukazi wanjye afata imwe nanjye mfata indi
turangije ntago twa turi mu rugo twa turi kumuturanye namubwaga ngo dutahe tujye mu rugo tujya mu rugo ngeze mu rugo ntuma mugisha izindi byeri ebyiri aragenda ajya kusizana azizanye tuzitereka ku kabaraza ndavuga ngewe umutima urambwa ngo jya koga kandi wambare neza wambare nk'umuntu ugiye ahantu ndafata amazi ndoga nditunganya neza nk'umuntu ugiye ahantu ndangije umva na yabyeri ya kabiri nago nayinkweye ndangije majije kwambara gwa muramukazi wange yekeye hanze wari mari inkwera byeri ndasoka njya hanze njya muri toilette byukuri aho hantu iwacu hari nzira mbi n'ahantu nagiye nca nasinze bikabije yewe nanahaguye n'inshuro nyinshi pe ariko ntangazwa no kubona nkweye byeri imwe nkahaserebeka naraserebetse rero ndaserebeka aka kaguru igufa ritandukana n'irindi mu bintu byoroshye cyane ndangije ndataka ngo nibaze banterura aho hantu bakajya baseka mu mamugisha turakuzi n'urwenya rwawe ndavuga sha ntagara urwenya n'ukuri nimuze mu magurutse banga no kuza kumpagurutse bazi ngo ndikwiganirira nyuma baraza koko basanga ibintu birakomeye marantenga tabajyana mu nzu ndaryama ndasinzira mu gukanguka ngize ngo nkandagire hasi nukuri biranga imana biragahenjuye koko ibirakavuni ndangije ndataka ndahamagara mpamagara muramukana wangu ngo yewe ngwe nunabarerega imana yamvunye araza ngo mwa mugishereka kubeshya si imana yakuvuna cyane imana yarabimbwiye pe inshuro nyinshi ndavuga nta ubuseno no ndabaho gute ubwo nta nandi mafaranga nsigaranye twayanywereye twayamaze umwamukazi wanjye cokora yikozemo anjyana kwa muganga twagiye ukavururo kamwe k'inyamirambo tubaha ibihumbi bitanu banshiraho niba ari bandi sinibuke ikintu banshizeho barantwara bangeza sehashika ngeze sehashika bankubita sima y'iminsi icumi ndagenda nyine ngendera no kumbagwa nyine njya mu rugo iwacu nyine ndavuga nti nyine mana wakavunye nyine nakundi noneho mpamagara wa mushuti wanjye wamfashije cya gihe yaje kujya mu Budage buryo agiye mu Budage nari mfite nimero se ndamuhamagara ndamubwira nti yo ndafotora ntira telefone ndafotora mwereka akaguru ahita ambwira ngo Claudie imana koko nkuko yabikubwiye inshuro nyinshi warakomeje urinangira imana yakuvunye ndavuga n'ukuri yakavunye ngo yo ihangane nyine wanze kumvira ngo ubuse ndagufasha iki koko ngo ubugiye kongera gukorwa n'isoni ndamubwira ya ntakundi nyine buri imana irananyomora arangije arambwira ngo rero ngiye kukoherereza amafaranga nturwaye malaria nturwaye amaboko nakaguru konyine urwaye ufate moto ujye ku muhanda uhahe ibintu byose ukeneye uze ushyire mu nzu mwana azajya gucanira imbabura umanika akaguru nkuko nguko ukamanitse ubundi uteke murye nuko rero imana yanyomoye Imana iranunga amafaranga arashira uwo mumama yohereza n'ayandi mpaka kugeza nkise noneho iminsi 10 yararangiye njya se hashika ngo bagire gute bakureho kagasima bari bashizeho n'ukuri barangora marambira ngo ndabanza ngo njye kumuhima ngo nake transfer noneho ndareba mbona amafaranga mfite ni make hari umuntu twajyanye twagiye na moto namutegeye nanjye nitegeye turasubira na moto izenguruka rya muhima numva birangoye icyo nakoze ni iki rero nafashe ya sima njye bwanjye nyikuriraho nsanga akaguru karabyimbye akaguru kararengeye ndangije nshaka umuti bita umutagara ndakandisha akaguru karakira ariko yakavunye reka dukizwe n'ukuri imana itari yatuvuna n'ukuri mureke mbabwire buriya nzaba pasiteri basambana nzaba pasiteri b'abanyabinyoma nzaba pasiteri bagira amanyanga menshi cyane ariko bo ntago imana ijya ibacyaha Bibiliya irambwira ngo hari umwana wo kurimbuka hakaba n'umwana w'ubugingo umwana wo kurimbuka muzabana muri korali umwana wo kurimbuka muzararana ubutayu umwana wo kurimbuka muzinjirana mu buvumo ariko nta cyerekezo afite cyo guhinduka ariko wowe umwana w'ubugingo ni wibeshye kuvuga uti kanaka se ko mbona akora ibi ngibi uriya muntu ko yisambanira nge wabikora ko nta kimana imutwara uzatusha gato umwigane ingendo y'undi ravuna umwigane izakuvuna nge nagiye mbwirwa kenshi marambwira ati nutankorera uzankorera ugenda ukundi kuntu narabibwiye inshuro nyinshi ubwo nako kuvunika kwa kaguru ni ukuri byaritangiriro pe
Yego, hanyuma wakunze kuvuga kenshi ibintu by'amajwi, numvaga ijwi, ukiri n'umwana ngumvaga ijwi rikubanga uzaba indaya. Yego. Arendi sonatibe. Yego. Biza kurangira. Yego. Nuko wangu wamye uvugana n'abazimukera rero kuko iyo sijwi rya marayika. Ni ako marayika subwo yanyigisha yambira ibintu nk'ibyo. Ni satani. Nuna abadayimoni. Cyagendaga gute? Nabadayimoni. Urabona? Kanguhe urugero rumwe ubona iwacu nta na muntu wigeze akora ubukwe sibyo ariko jyeweho imana yambwiye ngo mwana wanje nzakugirira neza nzagukorera ubukwe satani ajye agendera ku ijambo ubwawe wivugiye iyo uvuze ngo ntibishoboka ahita guha ningero noneho ndavuga nte ko mana nawe urabeshya ugakabye niko numvise bavuga ko utajya ubeshya ubukwe se bwawe satani ahita atangira ati he ntubona buri kubyumva ntubona mukuru wawe kanaka si yari mwiza yari umukobwa mwiza yari muremure yari umukobwa w'uburanga yapfuye atyo nta bukwe yigeze akora ikagenda ikwereka ngiye kubwangiye ibyo bintu byazaga nahitaga nsubiza ngo uziko ari byo koko nuko ngiye nahitaga nsubiza noneho rero ngiye nabaga ndi nko muturimo nkajya kumva nkumva kabwenda mbyite twenda nk'umutima ha nk'umuti kwa kundi umuntu aba yiyumvira nkumva umutima urambwa uzaba indaya kandi uburaya bwawe uzabukorera sunatibe ntabwo nari impazi sinari mto nukuri sinari impazi pe sinari impazi ariko numvaga ko icyerekezo cyanjye ari aho ngaho kandi iwanjye ni Nyamirambo iwacu ni Nyamirambo nta n'ahantu kure handi nari nzi na za gitarama naho nahamenye n'abandi n'ubwo byari ufite nk'imyaka ingahe aho dayimana akuvugisha gutyo sinifite nk'ingahe imana harya ni ikibazo cy'imyaka reka tubyibone gusa nari ntaramera amabere yesu yego kuko amabere nkimara kuyamera niho nahise mbyinjiramo ntabwo ari ikintu cyoroshye ntabwo byoroshye hanyuma rero reka tugaruka ku ndirimbo none tuza kubona uko dusoza urakoze yego ngiye kuririmba rero indirimbo yitwa impeta mwihanganira ku ijwi ryanjye najwi ryiza ngira pe ariko yampaye kuririmba burana ryo izarimba yego Yesu yanyambitse impeta y'ubudatana ndebera mu mwuka urayimbonana n'ukuri ndamukunda kandi nawe arankunda twambikanye impeta y'ubudatana n'ukuri yemwe n'ukuri njye na Yesu ntituzatandukana kuko yanyitangiye ku musaraba igorogota n'ukuri yemwe n'ukuri njye na Yesu ntituzatandukana kuko yanyitangiye ku musaraba igorogota Yesu azanjyana nta mbagize mu gihugu azanyereka bira bavuye na mwisi azanyereka ibizima n'abamarayika n'ukuri mfite amatsiko yemwe kuri uwo munsi ndarekeye urakoze cyane nagira ngo dusoze dusengera Imana nongera kuducira inzira tuzongera tugaruke dukomerezeho urakoze twagiye Mana data wa twese Imana ikomeye Imana isumba byose ise umwami wanjye Yesu Kristo nongeye kugushima ndetse no kuguha icyubahiro amavi yanjye aragupfukamiye kuko witwa Imana Mana wagize neza warakoze kuntarura warakoze kundokora warakoze kumpa gakiza warakoze kumvana mu muhanda warakoze kumvana mu migina na za cosmos na za sonatibe Yesu warakoze kungirira neza warakoze kumpa amahoro atemba nk'uruzi warakoze mwami warakoze hari benshi twabanye muri buriya buzima bamwe barapfuye kandi bapfuru pfurubi ariko njyeweho mwami n'ukuri wangiriye neza wamvanye undi muzima izina ryawe nirihabwe icyubahiro ndagushimye rero ngushimiye ko nahuye n'uyu muvandimwe ngushimiye kubwo ikiganiro twagiranye Mana ni wowe wabikoze wavuze kuzampuza n'abakomeye
ndagushimye ko wabikoze uyu munsi ngahorera umwami wabanye natwe watugiriye neza n'ukuri kwako kwawe kwiza kwabanye natwe izina ryawe nirihabwe icyubahiro uyu mugaragu wenda musengeye mushize mu biganza byawe mwatuyeho uburinzi bwawe n'icyubahiro cyawe mu izina rya Yesu Kristo umurinde kuko Imana yamutoranije umurinde imigambi y'incakura umurinde ikibi cyose Kristo umubundikira mu baba yawe izina ryawe rihabwe icyubahiro twagiranye nawe ikiganiro kandi tuzi neza tudashidikanya ku buhamya buzafasha benshi ngaho witeka mana nyiribihe nyemerera mwami ubwo tugiye gutandukana komeze kubana natwe no kutugirira neza urakoze turagushimiye mu izina rya Yesu amen.